Nzi, ndagusubiza rwose. Perezida mu Cyongereza yitwa ngo iki? President mu Cyongereza yitwa ngo iki? Perezidenti. Mu Cyongereza yitwa ngo iki? Perezidenti, ubwo uri gushaka kujura mbaza perezida wa hehe? President mu Cyongereza yitwa ngo iki? Haro turebe mbo. Uwo mubosi ugiye guhamagara se yitwa nde? Yenga gusetse. Njiraga amayinite menshi cyane. Noneho ngewe naho mburaga amayinite, uri kumva, reka nze njenda kumvisha nje naho mburaga Amayinite aragushira. Amayinite gashizeho da. Watse nkaguha sa 100, bwira nimero zawe nguhaye 100. Amayinite. Akuhamagara abo bakire bawe. Wagize se we, kiragira. Gira. Kandi uri umukire, ndaguhaye iki? Ija ugire Gukora. Nyine ntaco, ariko naho naringa gusabye niwe waruganze, njyaga mbyibuka, ndabyibukaga cane. Cyane. Ariko nyine buriya ndaza kubyibuka, ndaza kukubwira. Uraza kumbwira. Okay, sa na ndagutegereje. Yase shahu. Njye nakubonye, mbona ko ibintu uri kuvuga bitakurimo. Inunza karidinari y'imodoka igize, inunza igize kira ca kintu bashirika imodoka yanje yapfuye, we ntawe ubyibuka. Imodoka yawe yapfa. E baba we, ya disi usigaye waravangiwe mu mutwe, naho ukibyibuka. Uyu nawe bari harateshaga umutwe niba tabayibu yanyweye inunzi ibi, inunzi ibi. Zadunda ubwonko. Dunda ubwonko n'inunza n'ibigage. N'imihama. Nyine aje agakunda kunywa byera, ariko ababona nyine urabona mbona yambaye Babona igisi. iyo pataro. Ariko ugiraga ngo iyi nkweto nayivanye, ugiraga ngo iyi nkweto igiragize. Iyi nkweto irahendaga. Oya, birambabaje cyane. Ngaho mbwira icyo ngiye kukubaza rero, ugisubize vuba vuba. Naho urabizi nta mikino ngiraga, uri kumva, ntayo, reka da. None ikibazo kiragira kiti: nunze w'u Rwanda. Nakubwiye ngo Ugize. Mubaze ngo. Iyo nitegereje neza nkareba amazi na Inosenti, iyo nitegereje neza nkareba amazi na Inosenti, ntekereza urugendo rurerure mwagenze kuva mu buto bwanyu mwakabeje gukundana. I love you so much. Come to me, come to me. Je t'aime trop. Nalinga mingi wana. Manzi na Innocent, nukuri ndabashimiye, mwahisemo neza, nukuri muraberanye. Manzi na Innocent, isonga mbere, turabashyigikiye. Oh yes, reka nongere ngo ikaze aho dukurikiranye kuri Manzi Innocent TV, muri kumwe na Nyashya y'u Rwanda, urwanya abarwanya akazamura ibyishimo by'Abanyarwanda bagasiga mu toro saa 6 nimugoroba, sasa amatara gakeka cyangwa gasamba, ubundi wicare kuri Manzi Innocent TV wirebera ibyiza byinshi tuba twaguteguriye. Uyu mwaka dufite akazi kenshi kandi tugomba gukora mu gihe gito gishoboka. Ndagusaba gukora subscribe nimba utari wayikora, ndetse nawe wayikoze ndagusaba gusharinga ibiganiro byacu kugira ngo bijye bigera kure cyane hashoboka. Akazi rero ni kenshi kandi karakomeje. Murabona umuntu udasanzwe kuri screen za telefone zanyu, nimba uri kurebera kuri telefone ndetse nawe uri kurebera kuri smart TV, uri kubona umuntu udasanzwe. Ni umwe mu bantu sindi bumuvuga, arivuga. Ariko se hari umuntu ugiye ujaho uravugaga ngo ni umuntu udasanzwe. Uwo muntu udasanzwe naho mbaga umuntu njewe. Naho mbaga umuntu. Oya, wowe uburyo uri gukoramo ibintu byawe ushobora kuba uri n'ikivo hejuru. Ariko mukagira ibambe mwe noneho ne. Eh? Nyine ngewe ndi umuntu, urabona naje nambaye meze neza, nta kibazo, kumva. Ariko ntaco bitwaye. None se urebye muri izi minsi nyine hari ukuntu umuntu aje aragenda. Urabona muri izi minsi nanje nsigaye ndi umusirimu, ariko naho nyine ndasanzwe. Usigaye witwa patron. Pantaro. Pantaro nyine ndagiraga bikagira. Reka reka. Buriya ndagiraga bikagira. Uragira bikagira. Ndagiraga bikagira. Ibyo bintu se noneho ni ibiki ko bitumvikana? Niko uragiraga baka Nyine ndagiraga. Buriya iyo ndiho ndanyuraga mu nzira, bajaho bakaja baravuga ati: "Ariko uriya muntu ntahasanzwe ko uriya muntu ashobora kuba agiraga amafaranga menshi." Amafaranga asaba ubwo uhagaze wowe ubwawe. Njyewe nabanje kureba ku cyangwe wambaye, sibyo? Icyangwe cyo. Iyo ahubwo ubundi iyo nyambaro yawe yambarwa n'abamafiya cyangwa se abantu Abantu baba boss. Abantu baba Abantu baba boss. boss nkanje nyine. Akagofero bakita Wagize. ngo iki? Kano se aka ngaka se ugira ngo hari umucene wapfa ko kajana kigonderana? Reba ni karagize, karogeje neza da. Reka da. Dio karogeje. Iyo karuvati, iyo style noneho yo kwambara karuvati. Mo imbere nta Karuvati. kintu kirimo. Karuvati. Bayita ngo iki? Iyi style nyine ibaga iy'abahegwe muri izi minsi. Sitari buriho muri izi minsi nyine, urabona. Iyo ndiho ndaja ndagira gutya, baragira. Buriya mfite n'akantu njaga ndagendana k'agatelefoni we barampamagaye mayi. Ako gatelefone se noneho ni bwoko ki? Nyine aka gatelefoni nako njendana, ndabona bariho baramamagara abasitari tuziranye. Abasitari uziranye n'abaye basitari wowe? Ariko njaga ngira Bahe? Nyine kumva. Njaga munza mu muhanda nyine, bakaja baravuga ngo ndi umusitari. Cyangwa abakubonye wambaye gutya bagira ngo uri umusazi. Nyine oya, ntaho bavugaga ko ndi umusazi, gusa nyine bashobora kubivugaga ko nyine bambona ndenze. Ariko iyo bahageze buriya barakangarana, ye barakangarana. Nje naho ngiraga imikino, ubundi iyo mufashe mpita mujwibura. Umujwi wawe, wumva se uyu muntu yambaye Nyine gutyo akanarwana, byanga bikunde bamufata nk'umusazi. Ariko nyine iyo oya ndwanaga nambaye za myenda zinuza. Ziki? Ako kantu wakenyeje ni umushumi? Akahe? Cyangwa ni urutambo? Urutambo uraruzi? Akangaka. Akangaka urebye nako nabo nari nzi ko kari kugaragara. Nabo nari nzi ko kari kugaragara. Uwo mukandara witwa ngo iki? Guhe mukandara ino karwa. Iyo oya, ako kantu wakenyeje hasi. Nako kwifashisha. Nako? Nako kwifashisha kugira ngo ipantaro zitagwa. Bitagwa? Zitagwa. Cyangwa ni umukandara kwita akifashisho? Nyine urebye guno mukandara. Ni kamfashanyari. Ntahari imfashanyare da. Mfashanyari urayizi? Ntahari imfashanyare, ubwo namenya ari iki bisobanuye. Mfashanyari urayizi? Ariko rero umva se nkubwire we. Umusarani gwahaguka. Kunyumvira. Ndumva nshaka kuja ku musarani nyine. Si byo nakubwiye? Usiga uyu muntu ni muzima, utangiye kunyaka umusarani nge. Data we, nyine biri kugira ariko waje ukaja urambwira nyine, uraje urambwira nyine aho umusarani gwahaguka. Uwo musarani si ubwo ahangaha njyewe. Ahangaha turi ko kubungura. Gira ariko wegira wegira gira mana ya. Gira naho ndumva biriho biragenda ariko gakeya. Biragenda se? Biriho biragenda, ariko mu kanya nibigaruka nyine urandangira ku musarani da. Oya, ntugire Ejo shida. urandangira ku musarani Ntabwo iryo jambo ntavaho umusarani hari abantu nisobagaho. bakirikoresha. Vuga tuwarete. Tuwarete uzi ari igiki? Tuwarete. Tuwarete. Nyine guriya musarani banyagamo nyine, bakunda kuja baranyagamo nyine bagira. Iyo bavuze tuwarete wumva iki? Iyo bavuze tuwarete numva kuja ku musarani. Kujya ku musarani? Kuja ku musarani. Reka reka. Nico nizeraga cyane. Iyo umuntu agiye ku musarani aba agiye gukora iki? Mbwira ibintu bitatu byibuze umuntu ashobora gukora ku musarani. Nta hari ibintu bitatu, ahubwo ni ibintu bibiri. Mbwira bitatu. Baba we, noneho se. Umuntu ari mu bwiherero. Nyine uja kunya kumva. Wamara kuva kunya no gusoba. No gusoba. Ibi bikaba Ariko birarangiye. ndiho ndumva nshaka no gusoba. Ndumva ndiho ndashaka gusoba. Gusoba se ni ukugira uti? Ndi kumva nshaka gusoba. Kuja kwihagarika. Kujya kwiha se burya nibyo bavuga? Kuja kwihagarika. Nyagasani, none uyu muntu naza nyanga mana yanjye. We baba, we Mw'abantu baba, mumbore. we baba, we baba, we baba, we ye baba, we baba, we none se we rwa musarani None se ugiye? Ndi kumva nshaka kuja ku musarani ariko. Ndi kumva nshaka kuja ku musarani, mu ndangira aho guba. Kuba? Avuga uba. We. Aho? Aho gubaga niho nshaka kumenya ku musarani aho gubaga niho, mana yanjye we data. Kandi Gire we, gira ko mana yanjye, gira we, mana yanje we. Icara aho ngaho, urajya ku musarani dusoje Birajeho ikiganiro. Ntaco biri kuja bigenda bigabanyuka gakeya. Icara. Kuja bigenda bigabanyuka Icara. gakeya. Icara, icara, biragenda bishira, biragenda bishira, we ntugire ikibazo. Nta kibazo nyine, reka ngire ndebe uko bigira. Biragenda bishira, we ntugire ikibazo. We mana Ase ubundi yanjye. reka nkubaze, waje wariye ibiki kugira ku buryo wicara aha ngaha ugahita utangira? Njyaga ifiriti gusa mpaye. Reka, Njyaga ifiriti. nta muntu urya ifiriti cyangwa Njyaga ifiriti n'inuza wanyweye ubushera. N'intuza zigize. Ziki? Nyine njyaga ifiriti n'inyama, reka nje ndi umukire utandeba gutya, ariko rero Kira wahe. Ko ndimo ndagira. Uburyo wambaye, reba reba. Ibiki biri kukurya se kandi? Mana yanjye, mana yanjye. Nakubwiye ngo nshaka kuja ku musarani ni ukutambwiye. Nakubwiye ngo nshaka kuja ku musarani. Ejo ya ku musarani. Uraza kujyaho, ntugire ikibazo, sibyo? Ntaco bireka biraza kugira, ariko ntaco. None se bimeze bite? Rero uko bimeze rero. Mana yanjye. Kandi. Uko bimeze nyine ni ukubireba. Gusa nyine urabonaga ko nambaye neza. Wafunze rwose, wafumijemo bya nyabyo. Nkunze kuja nambaraga neza cane. Ariko buriya nziranye n'ababosi benshi, reka mpamagare umwe wumve. Muhamagare twumve. Niba atari igikabyo. Nje Niba nziranye uziranye n'ababosi nabuze ikintu benshi. kibinyemeza. Ariko- Muhamagare basi umwaka 2000. Telefone yanje naho njaga nyishyira muri pariyeri. Muhamagare umunyakira umwaka 2000 twumve. 2000 se? Mbo katuze turebe mbo. Uwo mubosi ugiye guhamagara se yitwa nde? Yenga gusetse. Njiraga amayinite menshi cane. Noneho ngewe naho mburaga amayinite, uri kumva, reka nze njenda kumvisha nje naho mburaga amayinite. Your account balance is low. Baba we, Mana nyagasani, bagajanye ngo nari mfiteho. Bagajanye ngo nari mfiteho. Amayinite aragushira. Amayinite gashizeho da. Batse nkaguha sa 100, bwira nimero zawe nguhaye 100. Amayinite g'ijana. Akuhamagara abo bakire bawe. Wagize se we, gira. Gira. Kandi uri umukire, ndaguhaye iki? Ija ugire. Gukora. Nyine ntaco, ariko naho naringa gusabye niwe warugansa barashatse kugama nyine ariko- Hamagara nyine abo bakire bawe bavugaga. Ambo, ariko nyine baraza kujaho bagire. Baragira. Bagira ibyo bagira. Baragira. Uyu kiriwo fasi ni umucire tuziranye, bo nanunze igize. Wa wundi rwa mukire w'iwacu nyine bitaga Karisiti. Buriya yajaga nyororera indama nyinshi, hari indama nagiye ndohereza mu caro bajaga baragira. Uwo mukire se ntuzi gutungiye? Bagiye afite nyine afite abapagasi bajaho bakaja kuziragira, ariko nyine iyo bagiye kuziragira, ndi guteganya ko ejo bundi nzajaho nkagura ikimasa. Cya kimasa nkazakigurisha, nkazagura imbyeyi, imbyeyi nayo ikabyara, ariko nako umutungo mfite ni mwinshi, urahagije, nta nshaka n'ibimasa reka da. Ibimasa se- Ubundi uri umugabo cyangwa uracyari ingaramakirambi? Nyine ndi umusore, ariko ugize nyine umukiri w'imuhegwe nyine, uraho ugize uri hejuru nyine, wazamutse ariko urwa rwego rw'abakire nyine. Utanyibagiza, hamagara abo bakire bawe numve. Nakwibagiza naho twibagirwaga. Hamagara abo bakire bawe twumve. Uzi ko mbona noneho ibintu biri kujya, kanze mbahamagare numve, ariko sinde kanguze. Nganguze, buriya bajaga banguriza ibihumbi byinshi kuri Cyangwa ntibarenza 50 bakuguza? 50 ibihumbi, wabimenye ni Oya, ibihumbi. Ndavuga igiceri cya 50. Ago mafaranga naho bagangurize mu kire nkanjye, naho banguriza ago mafaranga. Reka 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 reka, mu kire nkanjye naho banguriza ago mafaranga 50. Gusa uhamagara abo bakire ariko numve. Reka nze ndamuhamagara wumve. Gerageza. Haro haro, Kirofasi we, murahora mumeze mute? Sha, za mitungo zanjye nyine nsigaye ngiraga mu mujyi nyine, za mitungo nyine za zindi za ndama nyine, ariko nyine urabizi nawe imitungo nsigaye mfite, nawe se ubizi se ko turi abakire tuziranye? Uriho urambaza ngo nakize ryari, naho ubizi ejo bundi naho twagiye kugurana inunze karidinari y'imodoka igize inunze igize ca kintu bashirika imodoka yanje yapfuye, we ntawe ubyibuka. Imodoka yawe yapfa. E baba we, ya disi usigaye waravangiwe mu mutwe, naho ukibyibuka. Uyu nawe bari harateshaga umutwe niba tabayibu yanyweye inunze ibi inunze ibi. Zadunda ubwonko. Dunda ubwonko n'inunze n'ibigage. N'imihama. Nyina yajaga akunda kunywa byera, ariko ta. Ase ubundi wowe unywa iki? Hmm? Wowe unywa iki? Nje nywaga Mützig. Mützig? Ubwo urayiheruka? Nje nywaga Mützig, n'ubu naje nayikutse. Cyangwa unywa ka dunda ubwonko? Dunda ubwonko. Ah, dunda ubwonko ni iz'abantu z'abagize. Dunda ubwonko ni iz'abantu z'abagize bariya bo ku muhanda b'abakarani. Barambahaga akazi. Barambahaga akazi, nkajagaho nk'abagurira dunda ubwonko, bakaja barishima, bakavuga ati: "Reka buriya dufite umubosi wato, umubosi wacu ajaga twitaho neza nyine ukuntu." Ariko biragira. Kandi wowe wambwiraga ko uri umukire, nawe ufite boss ukorera. Oya, njewe nje mbaga umubosi mwiza, nico nagiraga nkubwire. Mbaga umubosi mwiza, bakajaho bakaja baranyizera, uri kumva? Bakaja nyine baranyizera. Akayaga nyine hari ukuntu kaba kaje ku muntu mu mutwe hashushe. Agaheri mu mutwe hashyushye. Mu mutwe hashushe. Mu mutwe hashyushywa n'iki? Ni izuba ryiza iminsi, ni izuba ryiza iminsi da. Izuba igihe icyo kirimi cyawe kiba kinyica cyane. Ikirimi se kigutwaye iki kandi ntaho ndi Umunyarwanda? Izuba ry'iyi minsi. Izuba ry'iyi minsi. Izuba ry'iyi minsi, subiramo, izuba ry'iyi minsi. Kubisubiraga mu birangora cyane. Reka reka. Navuga ngo ngiti Ah. izuba bagiraga naco n'izuba rigize tubirangize. Ariko Riragize. Ntabwo uri umukinnyi w'urwenya ko numva usetsa cyane? Aho nyinaga biriya bintu bijanaga na biriya by'amafilimi, reka nubwo mujaga mumbona gucya naho mbikinaga da. Reka da, kandi ngo utambuka abantu bakavuga ko uri umusitari. Nyine impamvu bavugaga ngo ndi umusitari, iyo mpuye n'umuntu ugize ukenye ndagaho nkaja ndamugurira inunza, akanunza kagize ikigage kununza. Arakununza. Kamugurira ikigage? Eh. Umuntu wakennye ukamugurira ikigage? Eh, ariko ndabona amasaha ari gushaka kumfata. Buriya abakiri bariho barampamagara kuja kuzana amadovize mu mujyi. Amadovize? Kuja kuvunjisha amadovize. Amadovize se ko nzi ko amadovize se baravunja cyangwa ni amadolari? Eh, buriya wasanga ariko ubu nari mvuze nabi. Wabona ariko nari mvuze nabi, ariko buriya tugiraga amafaranga menshi. Uzi ikintu kigiye kungaragariza ko uri umukire? Ehe. Ugiye kumbwira. Mbere na mbere banza urebe iyi ngofero. Nabibonye. Uriho urayireba? Nabibonye. Iki nicyo cya mbere kigaragaza ko ndi umukire, kumva. Nabibonye. Urebe gano madarubindi nambaraga. Nabibonye. Ukumvaga ngano. Nabibonye. Ugiye kumbwira, ngiye kukubwira ibihugu bitatu. Bitatu. Cyangwa bine. Ehe we. Urambwira amafaranga bikoresha, amafaranga yo mu bihugu byabo ukuntu yitwa. Muri Libya bakoresha ayahe mafaranga? Bakoresha ubuhe buryo, ubuhe bwoko bw'amafaranga? Mana yanje Nyagasani we, noneho ndasobanura iki? Ibatate nyine urebye amafaranga bakoreshaga, amafaranga maremare gagize nyine gabaga ari hejuru, bavunjishaga amafaranga menshi. Uri ukumva? Ehe. Amafaranga nago ngago nyine ndumva ari ago ngago. Mu Budage se? Mu Budage se? Sha, buriya rero mu Budage ntaho merutseyo. Amafaranga gaho ntaho ngaherukaga nziza nyine. Urabona ngewe ubukire bwanjye bwatangiye imyaka myinshi kumva bugira nyine bana badatewe. Muri Amerika bakoresha ayahe? Eh? Amafaranga yo muri Amerika yitwa musa? Muri Amerika se? Eh. Bagitaga amanunza. Ama? Ura nahari gamwe bitaga amayerora. Eh. Nahari gamwe bitaga amayero. Turabyibagirwaga, ariko byaba byiza unyibukije, ntaho mba byibuka nyine. Yego. Ubwo mu Bwongereza baba bakoresha yitwa ngo iki? Mu Bwongereza se shahu, bizinesi zanjye ntaho zibaga mu Bwongereza. Amapawundi akoreshwa mu kihe gihugu? Ntaho ari mu Rwanda buriya. Eh? Ni mu majyepfo, ni mu majyepfo. Mu majyepfo y'u Rwanda se? Oya, mu Za majyepfo za Kamonyi, za Nuza. Muhanga. Mu majyepfo ya ruguru harya. Hariya mu ntunza zigize. Mu ki? Hano uko njaga nkunda kubyibagirwa, ariko njyaga mbyibuka, ndabyibukaga cane. Cyane. Ariko nyine buriya ndaza kubyibuka, ndaza kukubwira. Uraza kumbwira. Okay, sa nawe ndagutegereje. Yase shahu. Njye nakubonye mbona ko ibintu uri kuvuga bitakurimo, ahubwo ushobora kuba uri umunyarwenya. Ahubwo ufana uwuhe mukinnyi wa Nimbagamo cane. Ufana uwuhe mukinnyi wa comedy? Umufana wa comedy se shahu, ngiraga ngewe abakinnyi ba comedy ndihagije. Ndihagije. Urifana? Eh, cyane, ariko njaga nkunda no kuja ndabona n'abandi bajaga bakunda kuja barakina urwenya, bagira kuja barasetsa, mana ya Ahubwo biriya bintu nibyo ndumva bisigaye noneho bijaga uburyo bigira ku mvuga usetsamo bikagira binarenze. Eh? Wowe urasetsa cyane. Oya, ntaho nsetsaga cyane. Gusa nyine ndasetsaga cyane iyo naguriye abantu inunzi ikigage. Baravuga ngo nyine patoro yaje. Yaje. Babona nyine, urabona mbona nambaye Babona itisi. iyo pataro. Ariko ugiraga ngo iyi nkweto nayivanye, ugiraga ngo iyi nkweto igiragize. Iyi nkweto irahendaga. Wayiguriye? Iyi nkweto nayi Wayiguze amafaranga? Iyi nkweto irahendaga, yavuye aho bita iyo. Indege irogoga iragenda, ibica mu cyogajuru, iramanuka. Niba barayivanye mu nunza, ntaho mbyibuka, ariko nyine ni icogajuru cyayizanye, kishyikiriza indege, indege nayo ishyikiriza za makontineri, ziza zirayinzanira. Urumva nyine yampagaze amadovize menshi cyane. Amadovize? Yaguhagaze amadovize cyangwa amadolari? Amadolari. Murakoze cyane, murakoze cyane kuja murangosora. Nyine yampagaze amadolari menshi cyane. Sha, we noneho ndabona ahubwo uzanamara abantu. Ntaho na nyine, gusa ndabafashaga. Ahubwo abantu mu bantu ubu ngubu imbavu ntabwo zabashizemo. Niyo turiho turatera urwenya, ariko nubwo bya bintu, ariko ntuze kubizana byo kuja uravuga ngo ndagize. Umuntu bita Shariro uramuzi? Shariro, Shariro wa wundi wororaga indamba nyinshi mu caro, ndamuzi. Shariro. Uramuzi? Umwe ukunze kuja arororaga indama nyinshi. Muraturanye? Uriya namuragije indama 200, izo 200. 200? Cane. Shariro? Shariro. Nawe mu kihe gihugu? Nyine Shariro nuwo mu gihugu, hano mu manunza, mu majaruguru, mu majaruguru iwacu. Wowe se Nyine. Utuye mu kihe gihugu ko Shariro muturanye? Wowe utuye mu kihe gihugu? Njyewe ntuye mu Rwanda, ariko no mu mahanga njayo. Eh? No mu mahanga njayo. Reka da! Cane, njayo gose. None se uwitwa Eric Omondi uramuzi? Erike Muhorande? Oya, Eric Omondi. Monde ya Monde. Monde se shaho, abo bantu njaga mbamenya, ariko nyine buriya babishatse twamenyana, kuko nanje ndarenze, ndagize nyine, ndagize. Ii, ndagize cane gose. Uwitwa Nsabisi? Nsabi. Nsabi uriya nyine yigeze kuja yaba umuvandimwe wanjye. Ariko nyine naratari we, ariko yigeje kuja yaba umuvandimwe wanje, tukaja turagira nunza umugozi, tukaja turihishana. Aza kugira nyine nje nja kuja mu nunza mu mugi musangayo, ariko nje narakize mpaye nkego. Ubu ngubu nta nubwo yakora ku dushumi tw'inkweto zawe? Aha, ya ntaho yadukoraho. Reka reka! Reka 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 reka, ntaho yadukoraho rwose. Ariko uzi ko utibwiye n'abantu twatangiriye muri story zawe, none ndabona dusoje ikiganiro arizo tukirimo, ntiwigeze wibwira abantu. Abantu bahese kandi numana yanje bashaka kumenya. Nje ndicamamare. Ndicamamare nyine, ndi umukire nako nyine. Uri umukire. Uri ku rwego rwo hejuru. Ubu ni igihe utunze kigaragaza ko uri umukire wowe ubwawe? Ikintu ntunze cane ni imodoka. Imodoka? Ufite nk'imodoka zingahe? Imodoka mfite naho uzigiraga umubare we mpaye. Eh? Yego kwera tata we, ugeze reba mu hariya kuntu nza ku bigega bya essence, ukazamuka, ukongera ukazamuka gatoya, ukitiraho bita mwiseta, ukazamuka ugeze ku isoko, ukongera ukazamuka ajya mu ryashyamba, ukongera ugacurika, hari amamoto ari hirya gatoya, wongera ukamanuka, ari kumva ukongera gare amamoto rwose gaparitseho, gare amamoto ntaganje, ukagaruka ndi ku bigega bya essence, harimo Scania zigeraga mu 10 zanjye. Ese warize? Wigeze wiga byibuze? Wigeze ugera mu ishuri? Rega kwiga ni mu mutwe mw'abantu mwe. Nyine warize? Nagize ngo nkubaze akabazo nimba warize. Nzi, ndagusubiza rwose. Perezida mu Cyongereza yitwa ngo iki? President mu Cyongereza yitwa ngo iki? Perezidenti? Mu Cyongereza yitwa ngo iki? Perezidenti, ubwo uri gushaka kujurambaza perezida wa hehe? President mu Cyongereza yitwa ngo iki? Haro perezidenti, ngo ntahari perezida wa korarira. Eh? Ntahari perezida wa korari. Perezida nyine mu Cyongereza aba yitwa ngo iki? Perezida wa nunzu ugize, bajaga bakunda kumwita nunza, ariko ega data we, Imana yanje nyine. Abana banje nibo bize cane. Ubu ngubu mpamagaye mumwe yaje arabimbwiye. Ngo muhamagara umumbarize ngo president mu Cyongereza yitwa ngo iki? Ugiye guhamagara uwitwa nde? Ugiye guhamagara uwitwa nde? Nyine nari nibeshe mvuga abana banje, ariko ntahari abana banje, ni abana nabyaye muri batisimu. Ntari bahamagare. Ugiye guhamagara uwitwa nde? Uramba mbitekereje umwanya munini da. Nyine ugiye guhamagara uwitwa nde? Bo ngiye guhamagara witwa Nsabineza. Nsabineza, uri hehe? Nsabineza, mayinka, uraho Nsabineza we? Hajya urakigagara, hajya waviriyemo mu wa kangahe? Ibaba data we, sha ikibazo nangiye kukubaza ntaho wakimenya, reka mpamagare undi. Oh, siko numva yagize. Witwa Nsabineza, hamagara undi. Ndumva narabyaye umwe. Ndumva narabyaye umwe yambereye Wongere ikirungo. Umuhamagare umubaze ngo president mu Cyongereza yabaye. Wa muntu kanze ngire. Ariko bari bagangurije amayinite, ndiho ndakoresha naho naho buriya njaga ngura agapake njewe. Reka naho ngura agapake. Reka kwaba ari ukunsuzugura, MTN yaba ari ukunsuzugura. Yaba. Ukoresha amayinite, ukoresha balance. Hari ukuntu nyine njaga mbigenza, ariko muri izi minsi se biragira. Ese amarinete yambaye ute none? Ndagambara nabi, ariko nyine mujeho muranyiharahanganira ntacu. Ngo hamagara uwo muhungu wawe mubaze ngo president. Hajya sha, ubundi reka nkubaze, minerval nakurihiriye niyo kujura amazi iki? Oya, birambabaje cyane. Ngaho mbwira icyo ngiye kukubaza rero ugisubize vuba vuba, naho urabizi nta mikino ngiraga, uri kumva? Ntayo, reka da. None ikibazo kiragira kiti: nunze w'u Rwanda. Nakubwiye ngo Ugize. mubaze ngo Hajya perezida mu Cyongereza perezida aba yitwa ngo iki? ugize bamwita gute mu Cyongereza? Mu Cyongereza bamwita gute? Uri Zebedeyo, nta kundi, nararumbije. Akubwiye ko bitwa perezida aba yitwa ngo iki mu Cyongereza? Arambwiye ngo ni perezida w'u Rwanda bamwita Paul Kagame, ariko narumiwe ca naragendesheje, nta kundi. Ariko nta kundi nyine, ubyaraga umwana harya kubera ikirumbo nako nta hari ngiye wamubyaye nyine ni muri batisimu. Ariko harya ashaka kubera ikirumbo. Wika telefone kawe, ndumva wowe n'umwana wawe. Telefoni kanje, ariko nta kibazo gusubira da. ku ishuri. Twigirire, twigire ariko Twigirire. None se wowe urumva utagishaka kujya kuri toilette? Ku musarani wigeze kuja uribeta gutya, mba ndagucitse, ariko umusarani nagwibwiye. Reka reka. Nakwibwiye. Cyangwa wagiye muri Nagiye mba douche sha. ndasobye. Nagiye muri ca kintu kimeraga nk'inuza, nk'isahani, ariko nabonye bajaga bakinyaramo. Reka da. Bacihagarikamo. Kimeze? C'umweru kigize, ariko nanyaye ku ruhande, nagiye humita nsoba ku ruhande. Nsoba ku ruhande, harimo nyine akantu kagize k'akazega, nabonye ziratemba nyine zikagenda. Zatembeye? Mununza nyine, mununza hagize hari harimo kanunza k'amakaro k'umweru nyine, ko ziragira mbona ziragiye zirarundutse. Biracamo neza se? Sha biracagamo neza cane. Cyane? Cane rwose. Ndabona tugeze ku musozo w'ikiganiro cyacu. Rwose ni Hari ukuri. ikindi kintu waba ubikiye abantu utarabase ngo ukibahereze vuba twigendere? Ikintu Ikintu nababwiye wababikiye abantu cyangwa ubahishiye cyangwa ushaka kubabwira? Ntaco ni bajaga bavuga ngo ninja gukina ngo amafilimi, ngo bazaja ngo nyine ngo bazaja barangurikirana, naco niduhurira muri sinema nzabagurira ikigage. Sawa, turagushimiye cyane. Ni ukuri, murakoze namwe. Tunashimira umuntu wese wari udukurikiranye kuri Manzi na Innocent TV. Ibutsa abantu amazina yawe ariko. Amazina ganje? Amazina ganje banyitaga Nsenga. Nsenga. Cane gose ago mazina. Umukomediye ubirimo neza cyane, uri kuzamuka ku rwego ruri hejuru. Gahunda yawe muri comedy ni iyi? Gahunda yanje ubonye, gahunda yanje nyine niyo kuja nanje ndafasha abantu bakaja nkuko babwiye ngo bajaja barama inkunga baje kuntuza na mbuga. Bakaja baraja guhakinga bya bintu babireba nyine. Ubundi kuri YouTube bakorana bose karanaribu hajya. Subscribe. Sabura karadibu, oya. Subscribe. Resa ntaco biragize. Yarigora benshi. Biragoraga ariko ntaco. So courage rero mu byo urimo, musaza. Ntaco, turabashimiye cyane. Asi we nta mbuga ugira ukoresha ku buryo warangira abantu bakajya bagukurikiranaho, imbuga nkoranyambaga? Imbuga ntazo, mva we, imbuga ntazo. Nonese ko mba ndi muntu nza muri ago makampani ganje mbodi kugira biragira, ariko iyo bigize Birakunda. umuntu aragiraga. Turagushimiye cyane rero ku mwanya waduhaye, dushimira n'umuntu wese wari udukurikiranye. Uwo mwari muri kumwe n'inyashya ndetse na Nsenga. Nzenga, wabimenye Nzenga, ariko se naho waje uragavuga cyane bakaja baragumva nyine. Sasa turagushimiye Urenzaho cyane. Wamucire Nsenga umuhego ariko. Nsenga. Umuhegwe. Boss Nsenga. Bose Nsenga umuhego ufasha abantu nyine, ugira bakaja bagabo, ako naho mbafashaga kubagurira agahunga nahezo ago maboko nagagona. Nice one, turagushimiye cyane rero, dushimira n'umuntu wese wari udukurikiranye. Kora subscribe kugira ngo tujye tubasha kubana neza cyane kandi buri munsi. Ndabakunda.